Ni najye ufite Bimeze amakuru ya danger. Njyewe ntabwo. Mbonye urimo urwana n'umufana wo muri APR. Sinjya ndwana. Oya. Njyewe. Wari uri kumusohora. Ndamubwiye wowe aje mu bare abafaka. Turamubwira ngo mwanze kujya muri Kongo, kafu y'abagenzi, abafana nk'aba. Rujugiro ni inshuti yanjye. Buriya mugabo. Rujugiro ni inshuti yanjye, tubana neza. Iyo uje mu bafana turakwakira, tukaganira. Ntabwo uje utuka abafana, ntabwo bafaka ku babyeyi bombi. Iyi mpamvu n'abantu bose bamwirukanye, yavuze ijambo nyandagazi. Nkanjye rwa urabizi, ndi umubyeyi w'abana, nkaba najya n'umwuzukuru, nkaba ndi umusaza. Umufana nk'uriya bajya babasura muri sitade. Nta mufana wa APR banze. Urazana idarapo, uje mu bareyo urabakobye, uje mu bayovu. Ugiye mu bashyushyarugamba. Mu bashyushyarugamba, wambaye imyenda ya APR, wabatutse. Buri kera nta nubwo wemewe kurenga umupaka nk'uko wambuka umupaka ufite mituweli n'irangamuntu. N'ibyangombwa. N'ibyangombwa. Mubwire ngo mubwire abayobozi ba APR, bano bafana bazabateza ibibazo. Ni uko mbabaye. Ni ukuri kw'Imana. Aza yita umufana wa APR bamutumye, ukabona umufana wa APR azi n'impamvu ashaka. Rujugiro hari amakosa yakoze, nyiragasazi. Nyagasazi nari kureba match, nari yari hirya, yambaye imyenda isanzwe. Si wabonye bose abantu ugeze ahafaka? Ntawe. None se wambaye umwenda wa APR, wambaye ijezi ya APR, uzanye idarapo, vuvuzela, urakora abafana. Nta kipe irimo aha ngaha, nta namwe. Yikuye mu irushanwa. Nta namwe wanyu urimo, nta nyoko, nta siko. Ako ni agasuzuma. Rwarutabura, tugaruke ku mukino mugiye gukina n'ikipe ya Polisi. Uri kubona muri buyitsinde? Oya, burya umuntu uri ku rugamba, iyo utarutsinze urapfa. Urapfa. Ubu nawe ndacyari ku rugamba. Uri ku rugamba, urategereje. Ntabwo ntegereze, njye naruteguye. Waruteguye. Yego. Urabona urayikubita nka bingahe? Ntabwo ndi bukubite uyu munsi, ni ugutsinda ni ukuvamo. Ntambwe guruwari baragiye bagura ba mama gusa, ba mama dusi, ba mama duzone, ba mama, ba mama ba meridawo. Sinjye wabiteye mwami, niyo mpamvu bagize ubwoba bakanga gukina n'abapapa gusa. Barashaka gukina ya rya rushanwa rya CECAFA y'abadamu. Nyuma yo gukubitwa bitanu bahise bikura mu marushanwa yose. N'ubu dufite ubwoba ko batazakina shampiyona. Mwami rero bagirira ubuntu nk'Abanyarwanda. Turagushimye mwami, amen. Ngo ikipe ya APR yaguze abamama gusa, ngo ni za mama. Ba meridawo ni ba bagura ba meri, twe tukagura ba peridawo. Harya ngo ni mama nde? Mama Tarawore. Yego. Mama dusi. Yego. Mama duzone. Na meri. Meri dawo. Ah, togi meri. Ariko Mana yanjye, ibi bintu ntibyoroshye mu Rwanda. Ahubwo tugiye kubakinisha n'abakunda Jeannette, bajya bakiniye rya rushanwa rya CECAFA y'abamama, kuko n'abakobwa bacu bagira ubwoba, kuko nabo batera rumwe rumwe. Nubwo twagize ibyago tukavamo, ariko rwose rumwe rumwe, rumwe rumwe. Pasita, ariko numvishije uri umunyamupira, nzagushaka twicare tuwuganire neza. Numvishije rwose pe ubu bikurikira neza cyane. Njyewe mvuga 11 nkagira ubwoba, nareba abasimbura nabwo bukantera ubwoba. Iyo ndebye Tambwe Guruware muri stade, nkareba umwana nka ba Kitoga bari muri stade. Pasiteri, reka dusoze hano, tureke umukino utangire. Noneho nyuma y'umukino, noneho nibwo urajya ugenda umbwira abandi 11 wanababonye neza. Noneho ngiye gutangaza. Tangaza rero dusoze. Ibitego biri bubyine. Yego. Polisi, nkimara kubona umufana wa APR byabaye 2, twatangiranye 2, uri kumva? Nkimara kubona umuyovu hano nashyizemo ibindi 2. Ubwo bibaye 4. Na 5 bya Polisi. Urakoze cyane. Umuza mu cyaro, ndashaka rwa rutabura nabona mfite amakosa nk'ari. Azitwa izina ryanjye. Ese Rwarutabo, tugaruke ku ijambo "tunyweresi", ujya uryumva nk'inshuro zingahe ku munsi? None se? Tunyweresi. Ntabyo nzi. Kunywa mu rugero, kunywa mu rugero. Ibyo mu rugero uzabaze leta yabisizeho. Nanjye nanabyibushye. Ndaganashima leta y'igihugu. Abagore bacu twabacuye ibyo kurya, ahubwo imvange zabaye nkeya. Imvange zabaye nke. Rwarutabo, hari inzoga baciye zitwa ibyuma, iyo nzoga wigeze uyinywaho? Byose narabinyweye. Warabinyweye. Duha itandukanyirizo ry'umuntu wanyweye icyuma noneho n'utakinyweye. Njyewe ndabanza ngashimira leta y'igihugu. Navaga hano nabinyweye, najya mu rugo nkaba umusazi. Ukaba umusazi mu rugo. Umugore akambwira ati: "Se ko ubuze ubuzima kuri telefone n'ibiki bigunika mu rugo?" Hima bashyiramo bya nyabingi, hima bashyiramo n'urumogi, sindanywa itabi, ni ukuri kw'Imana. Mu buzima bwanjye byose ntabyo nanyweye, byose nabinyweye. Ubu ngubu usigaye winywera iki? Maze no kubyibuha. Nk'umureyo, aho ibyuma babiciriye warabyibushye. Hari igikoma urakizi, urwunyi uraruzi, nsigaye nsanya n'abana imvange tukayirangiza. Ukangurira n'abandi bareyo basigaye baba Oya. bakibitekereza. Nta bareyo. Nta muriro ukinywa icyuma. Ntawe ubyinywa. Turashima leta y'igihugu. Twajya yewe yari imaze gufungwa gatatu nanyweye inzoga, bakanyeba amafaranga, nkashwa n'umugore, nkayoberwa nkabwa umugore nayamuhaye, kumbe abo namwe nayataye. Ubu nanjye ni njye muntu nzaza kuri radiyo nkavuga ibyo nanyweye byose. Rayon Sports igiye gutwara igikombe cya gatatu muri uyu mwaka, biri bushoboke? Hari icyo bantumye se? Umva wa mugabo we, ndi mu rugamba, ntabwo rurarangira. Ntabwo rurarangira. Ndakwiyamye, ibibazo umbaza ndabikubwira, akabi karimenya, ntabwo igihe umushumba voka imwe imanuka iyi. Urakoze cyane. Ntabwo ndakora. Ntabwo ndatsinda. Urakoze cyane. Meze ute? Kandi bihereye ahangaha mu kanya, wabonye ko igikona cye gishatse kunyihishamo gakeya, ariko Imana mba naje nasenze iranyumvishije. Umwanzi abashije gusubira inyuma kubera igihugu cyacu gifite umutekano, nta muntu n'umwe ari we wese ufite ubushobozi n'uburenganzira bwo kuba yakwitambika ku murenge. Abona ahasanzwe hose mumaze kuhuzuza, muritabira, njye mbanze. Hatuzura se, hatuzura se? Rayon Sports si ikipe y'Imana, ikipe y'Abanyarwanda? Na polisi yo yakinnye imanukana za tata zayo yapakiye yujuje, nizizanira bashyira. Ntago zari kuza kubera yuko iyi stade ni kimwe cya byibuze twavuga nka 1/10 cy'abareyo bagomba kuzamo aha ngaha. Kuba batatujyanye mu mahoro, ngenda rekarama ko hari abantu benshi batari bubashe kwinjiramo hano, ngira ngo urabona hariya muri VIP huzuye. Ariko nawe wirengera 45,000 koko, aka kanya mwahita mubishinga. Usibye Rayon Sports. Mu mukino wenda finale. Usibye Rayon Sports, abe mu mikino ya Rayon Day twagiye dukorera mu mahoro. APR agiye ikoramo inkera y'abahizi, itawe ubw'inkera ni byinshi cyane, sinabigarukaho. Rayon Sports, bro. Rayon Sports y'iyi saison, Rayon Sport. uri kubona ni izihe mbaraga zongerewemo kugira ngo ibe ibashe kuba yitwara neza gutya, kandi saison ishize ntabwo yari ikomeye gutya kandi yari ifite abakinnyi? Ni Rayon Sports yongereyemo abakinnyi barenga 14 bashyashya, ariko ikaba itangiye itsinda. Wowe ni izihe mpinduka ubona zabaye? Mu buyobozi, félicitations kuri team manager wa Rayon Sports, directeur Derani, Umufaransa wagiye akora ibintu bitangaje Directeur cyane. technique. Yes, Derani Reinari. Ariko iyi Murera ya Murenza Budara, jye narakubwiye ngo izakora akantu gakomeye sinaha mu Rwanda, ku isi yose, ikintu kizatuma igihugu cyacu u Rwanda rumenyekana mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Rayon Sports ifitemo uruhare. Ariko umukuru w'igihugu yavuze ko bitaraba byiza, bitaraba byiza. Wowe ni igice uri gusaba gikwiye guhinduka, cyongerwamo? Shema Fabrice yaratangiye kubiha umurongo, kugira ngo abasifuzi kuba bagenda bazamurirwa imishahara, abapolisi bagahembwa neza, kugira ngo Rayon Sports igire umutekano. Ibyuma barabiciye, nanyuze hariya, singiye Kandi nawe warakinywaga? Ye, narakinywaga. Ubu ni ataki? Njyewe nagashyiraga muri cocktail nkinywera ubuki, kubera ko ni produit zanjye, mfite ukuntu nabikoraga neza ibintu bikagenda. Akavanga. Yes, ariko iyi Murera bigendanye n'iki gihugu cyacu aho kigeze ahangaha, ni agaciro n'ishema ry'Abanyarwanda. Tugaruke rero ku ikipe yikuye mu irushanwa, gira ubutumwa uyigenera. Ifite ubwoba. Mbonye umufana wayo ngo abahaye ifaka. Ifite Mumusohoye ubwoba. nabi cyane. Ifite ubwoba no mu gipangu. Turebe uyu mugabo. Yes, no mu gipangu no mu kazi aho ngenda umuseriveri mu marangi international nka mpuzamahanga. APR ifite ubwoba. Ni ukuvuga ngo iri kureba Murera iri gukubita rumwe rumwe, kandi nawe sinkubeshye, ari wowe wagira ubwoba. Reka nsabe Rwanda Premier League bakorere iyo siporo, groupe A na groupe B, hanyuma groupe A ijye muri Iyi ni imikino mpuzamahanga. Oya, shaka ijye muri FIFA Champions League. Ngira ngo wabonye Umunyarwanda. Groupe B aba ari ikina shampiyona. Yaha mu Rwanda. Ugasubiremo neza. Reka nkubwize ukuri, ngenda saba federasiyo ya Rwanda Premier League, BK Premier League, bafate Rayon Sport bakore amakipe abiri: groupe A iba ari ikina hano mu Rwanda, groupe B ijye muri CAF Champions League. Ntabwo ari igitangaza ko twajyayo. Reka nkubwize ukuri, mwana wa mama, ubu u Rwanda tuvuga, nibaze uyu mukinnyi w'impanga yacu ugiye kuba aramutse atomboye nka za Arsenal cyangwa za Real Madrid, ni ukuvuga u Rwanda rwaba ruri kugenda ruzamuka ruzamuka. Nibwo bwa mbere njye ku myaka afite nzaba mbonye umukinnyi w'Umunyarwanda, bikampa avantage yuko n'ahariya hose twahagera. Bo, reka ngushime. Urakoze cyane. Umurayo. Sinasoza ngewe nashimye no ku bantu bakomeje kunteza imbere no kunshyigikira. Mpuzamahanga wa saison ishize na saison y'ubu ngubu aratandukanye. Umuntu wabigizemo uruhare rwa mbere ni mama wanjye, mushima cyane, ni umuriro no mu maraso. Undi muntu wa kabiri, umuntu wese uzi ko ari umukiriya wanjye hano mu marangi, ewana, welcome, welcome kabisa. Harya ukora iki? Njye ncuruza ibintu bijyanye ibyo kurya, ibyo kunywa. Ngira ngo hano cocktail abasaza bavuga ati dutestinge umusaza, ni surprise kabisa. Urakoze cyane. Yes. Bakugane Abantu bakunda icyayi bacitse ku byuma bya Kiwingo, njye mfite icyayi bita akanywati. Akanywati, it's a kind of drinking from Car Free Zone Nyamirambo. Oh yes. Ngo ni agaki? Akanywati, yes. Ako niko kari gukuramo za taki z'abantu babaswe n'ibyuma. Ngira ngo uri kukabona, ba Rwarutabura, turi kwishima, turi kunezerwa yuko ewana, ibyuma barabiciye, turanezerwa. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Umureyo. Njye ni Pasiteri Mubatizo Yohana. Wazanye Bibiriya. Koze cyagiye, n'ubu ngubu niko kibikora. Kujyana mu buyobozi. Data Murenza Budara niwigeze umwima gukunda Rayon Sport. Ariko n'ujya kuri Murenzi ujya wuzuzwa. Uhereye no kuri papa we wamubyaye wayikiniye, haleluya. Amena. Ukaba waramuhaye ubufasha bwo gukunda rero no kuyikorera, none sinabona icyo muhemba, ahubwo muhemba ubuntu bwawe butagabanyije, Mwami. Amena. Ujya wuzuza Rayon Sport muri stade turuzuzwa. Naje kubatiza nka Pasiteri Mubatiza Yohana, umpa abantu benshi b'abayovu mbashyire mu mwuka, mbashyire mu ikipe y'Imana, umpa abapolisi mbabatize, umpa ibikona mbibatize byikuye mu irushanwa bifite ubwoba. Ako kantu. Byikuye mu irushanwa bifite ubwoba kubera kugura ba Mama Tarawore. Sinjye wabimye ubwiza bwa.